Ibihe byiza ko wahisemo gukurikira PIB TV Rwanda, ndagusuje kandi nguhaye ikaze muri aya makuru. Papa Francis yongeye kugira byinshi atangaza ku bakristo bo mu Rwanda, agira byinshi yongera kubasaba mu ikoraniro rya gikristo mu Rwanda, ndetse yongera gusaba ikintu gikomeye abakristo bakora mu gihugu cy'u Rwanda, ndetse no kubaha ubutumwa bwongeye gushimisha benshi mu banyarwanda bagiye batandukanye. Mbese ibi ni ibiki Papa yongeye gutangaza ku bakristo bo mu Rwanda? Ese ni iki gikomeye yaba yasabye abakristo? Mbese ni iki abakristo baba batangaje nyuma y'uko basabwa ikintu gikomeye na Papa Francis? Ni iki kuri ubu Kiliziya Gatolika yaba yatangaje? Ni ukuvuga Kiliziya Gatolika yo mu Rwanda, nyuma y'uko umushumba mukuru wa Kiliziya Gatolika ku isi asabye ikintu gikomeye abakristo Gatolika. Ibi ndetse n'ibyo byose bigiye bitandukanye nibyo twaguteguriye uyu munsi. Cyakora niba ugeze hano bwa mbere cyangwa usanzwe hano natwe tuguhaye ikaze, kandi ndakwibutsa ko iyi ari PIB TV, shakiro ndetse ikaba n'isoko y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Reba munsi y'ano makuru handitse ijambo subscribe cyangwa se abonwa, kandi ubundi tujye tubana uko bukeye n'uko bwije. Reka twanzike mu makuru yacu. Ni umushumba wa Kiliziya Gatolika Papa Francis yahaye umugisha abitabiriye ikoraniro rya kabiri ry'Ukarisitiya mu Rwanda, abasaba kuba hafi y'abatishoboye kugira ngo abarebemo icyizere cy'ubuzima, ndetse bumve ko abari hafi, ndetse ngo iyi ni inzira nziza y'urugendo bafite rwo kujya mu ijoro. Ibaruwa irimo ubutumwa Papa Francis yageneye abatishoboye abitabiriye iri koraniro, cyane cyane yohererejwe n'umunyamabanga mu biro bya Karidinali Pietro Parolin, nk'uko byasobanuwe n'ikinyamakuru gikorera i Vatikani, ni ukuvuga aho ngaho aho Papa asanzwe akorera. Iri koraniro ryabereye muri Diyoseze ya Butare kuva ku wa kane kugeza ku wa munani Ukuboza umwaka wa 2024, ryari rifite insanganyamatsiko igira iti: turangamiye Kristo mu isakamento ry'Ukarisitiya, soko y'amizero, ubuvandimwe n'amahoro. Papa Francis yamenyesheje abitabiriye iri koraniro wifatanyije nabo mu byishimo, anabashimira muri rusange, ndetse anashimira abakristo bo mu gihugu cy'u Rwanda. Yavuze ko iyi nsanganyamatsiko yibutsa abakristo mu rukundo, ni ukuvuga ko yifatanyije na Yezu Kristo abifitemo abantu bagiye batandukanye, kandi ko bakwiye kwitangira abandi, bakumva neza ko bakwiye kubafasha igihe icyo ari cyo cyose baba bakeneye. Iki kandi yabitangaje mu gihe kuri ubu ngubu asanzwe atanga ubutumwa ku makoraniro agiye atandukanye. Icyakora kuri ubu ngubu benshi bakomeza bibaza ibyaba bigiye gukurikira. Ni mu gihe kandi kuri ubu ngubu benshi baba bakomeje kugenda bagira byinshi batangaza, kuko Papa yaje gutangaza ikintu gikomeye hano mu Rwanda. Benshi mu bakristo cyane abari bitabiriye iri koraniro bakaba bongeye kubyumva kandi babisamira hejuru, bongera gushimira ubu butumwa Papa Francis yaba yongeye kubaha. Icyakora nanone benshi bakomeza bemeza yuko iki ari ikintu wese yakwiye kujya yibutswa, cyangwa se akaba yagishyira mu ngiro. Papa Francis akaba yamenyesha abitabiriye iri koraniro kandi ko n'abantu bose muri rusange bakwiye kugarukira Yezu Kristo, ndetse bakumva neza yuko ari inzira y'ukuri n'ubugingo. Umushumba wa Kiliziya Gatolika akaba yavuze ko abakristo badakwiye kuba mu muhezo, ahubwo ko bakwiye kubana n'abandi bantu bakarenga imipaka y'amoko, indimi n'imico, maze bagahuriza ku kintu kimwe cyo gushaka uhoraho mu nzira nziza. Iri koraniro ribaye mu gihe Kiliziya Gatolika yitegura kwizihiza mu mwaka utaha yubile y'imyaka 2025 y'ubucungamutungo, ndetse no gucungurwa kw'iremwa, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ni ukuvuga imyaka isaga 125 ivanjiri imaze igeze mu Rwanda, nk'uko bikomeza bitangazwa, nk'uko imyiteguro igeze kure y'iyi yubile y'imyaka 125, yubile y'imyaka 125 ivanjiri imaze igeze mu Rwanda, nk'uko byatangajwe muri ibaruwa yaje kwandikira abakristo. Benshi mu bitabiriye ikoraniro bongeye kuganiriza itangazamakuru, bagaragaza uburyo bishimiye iri koraniro n'uburyo bahawe amasomo agiye atandukanye. Icyakora benshi bakomeza bemeza yuko iki ari cyo gihe kugira ngo benshi bakomeje kugandukira Imana babe babona ubutumwa bwiza kandi ubutumwa bushimishije.
Benshi mu bitabiriye itorero kandi ni ukuvuga niyubire bakaba benshi ari urubyiruko ndetse bakaba biganjemo abakirisitu gatulika. Cyakora mu gusoza bari batumiye n'abandi bayobozi bagiye batandukanye baje kubafasha mu kuba basoza ibirori ku buryo bwiza kandi uburyo benshi bari buze kuba bakwishimiramo. Ibi kandi Papa akaba abitangaje ni mu gihe iminsi yashize yumvikanye atakambira imfungwa zifungiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko zakatiwe igihano cy'urupfu, yongera gusaba yuko aba bose bashobora kuba bababarirwa cyangwa se bagahabwa ibindi bihano kuko iki ari cyo gihe kugira ngo abagiye batandukanye bakomeza kugenda bicwa cyangwa se banyongwa babe bahabwa imbabazi, ndetse yongeye gusaba amahanga yuko ibi byaha hose bishobora kuba byakorwaho kuko atari ikintu cyiza kwica umuntu. Dore yuko benshi bakomeza bavuga yuko kuri ubu abantu barimo kugenda bapfa umusubirizo. Nk'ibisanzwe iyi ni PIB TV Rwanda, aya ni amakuru agezweho hirya no hino. Munsi y'ano makuru handitse ijambo subscribe cyangwa se abonwa kandi ubundi tujye tubana uko bukeye n'uko bwije. Ushobora kureba handitse like ugakanda cyangwa se comment, ubundi ukaba wadusiga igitekerezo, inyunganizi cyangwa se ikibazo waba ufite cyangwa se ibyo wifuza yuko tuzagutegurira amakuru yacu ataha. Turabashimiye, mukomeze kugira byiza kandi muri byose Imana ibarinde.